Kubita ingume ukamwongeza ijya amanuza wakiwerewere ugira ukuri ubu ugira ukuri ugakubitamo ahita apfukama agasaba imbabazi nk'umugore ugiye kubyara. Kakajwe ikijumba cyaramunize, azanye amazi basanga kamuhotoye mu nda. Kakajwi harimo akantu kadundadunda, wagakoraho ukumva ari agatenesi. Ikiwerewere gusa, ikiwerewere ikintu cyo kuba kirariza abantu, kiragira umutwe, mfite agahanga nk'ak'igiteka. Ure ngo uri umwana wa gatanazi byaye ubyukajya wowe waba umwana wowe wakiwerewere uje uravuga ibyo ushoboye. Rero nk'uko mumbona ubu ngubu nitwa Kakabuno. Ikindi ni ukuri nampereza abantu ubonye nyina, ubonye nyina ca umuntu wa mbere ndimurezi ubonye nyina nindera. Katurebe mu bitabo, umuntu murezi ubonye nyina wa mbere yitwa Kakajwe. Abantu mwihaye ibintu byo kuja murakoresha imbuga nkoranyambaga muri gutukana mugira ubuhe. Ngiye kubahereza ubunye nyoko. Umuntu wa mbere yongeye kuvuga ngo ni Kakajwi, ikiwerewere kirimo ari igicucu gusa. Kakajwi nawe yihaye kuja aratuka abantu bose, buri umwe wese agenda amufata amufata. Nje kuguhereza ubunye nyoko bita binywa bimeze nka binywa bisetse bifite akabuno gateye nk'ak'imbata. Ni ikigogi, ni ikirimarima, nta bwenge gifite, ni urwego kirariza abantu gusa. Ka kabuno nakuzesha. Uraja hehe noneho rero? Uraja he? Uraja he? Wakubita umwuko mu kabuno ukahita uzengerera ukaba kizungerera. Ukubita mwese nk'ukubita mu kinamba mu kiziba cy'inda, kubita mugahita urwara ikizungerera. Ka kajwi yigize umuntu watanje, ndaje nkuhanure sha, ijuru rirakugwiriye. Uraje ko n'ibinamba bitarakwemera, no muri wese ntabwo barakwemera, n'inka zirakwangasha wakiwerewerewe. Ka kajwi namuhaye ibunye nyina. Ka kajwi uri kunyumva? Wamenye vuba ngo ugiye kujya uhereza abantu b'ingenye, nanjye ngiye kuguhereza ubunyenye ku mwana wa Nyabugogo wa kintu yewe Nyabugogo sha. Undi muntu maraza ubundi nyina ninde? Ni kakajwi ikijumba cyaramunize, azanye amazi basanga kamuhotoye mu nda. Kakajwi harimo akantu kadundadunda, wagakoraho ukumva ari agatenesi. Ikiwerewere gusa, ikiwerewere ikintu cyo kwigwa kirariza abantu, kiragira ubu mfite agahanga nk'ak'igiteka. Ure ngo uri umwana wa gatanazi byaye ubyukajya wowe waba umwana wowe wakiwerewere uje uravuga ibyo ushoboye, uje uravuga ibyo ushoboye. Undi muntu maraza ubonye nyina yitwa nde rero? Undi muntu duhereza ubonye nyina yitwa Yagoponda kiwerewere. Nkagiye ngo Nairobi, Kenya, mbese nukuje nawe agenda nkakizungerera. Ni gute uhunga umwanzi wawe wakiri murimo wandisha wari umuntu w'umugabo mwiza? Umwanzi urahagarara mukagwa mugatimburana, yagukubita ikofu ukamuha ijya nyina, yagukubita ingume ukamwongeza ijya amanuza wakiwerewere uturukunye uturukunye ugakubitamo ahita apfukama agasaba imbabazi nk'umugore ugiye kubyara. Kakajwi nawe tumuha kiriya kiwerewere nakivuyeho. Yagoponda cyo nawe tuguhaye ubunyo. Ubwo ngubwo kakabuno njyewe nabazi, kakabuno nabazi muriza hehe? Undi muntu ngiye guhereza ubwo yagoponda cyo twamuretse. Garuka mu gihugu wa kiwerewere, urahunga umwanzi. Undi muntu tugiye guhereza ubundi uyu nabo ni ikiwerewere, yarapfuye yarashize, yapfuye noneho yararambaraye, yitwa Jihadi. DJ Hadi. Mu kintu cy'ikigabo gishatse kikagarama kigapiki cyagakinisha akanyuzamwa kikagakinisha, yewewe, kikagakinisha umwuka, cyari gipfukamye, cyari gisutamye, hari umaze ute wagishyuhewe kumubuza ibikecuru byanyanga byayica byose, sinabonye byaragumye. Wetin be this? Wetin be this? Ukagenda ukajya gufata uko ukagira pe, ariko hari ibyuma abazungu bakoraga bafashaga da, habuze na kimwe ukoresha. Nawe ngiye kuguhereza ubunyunyuko, uri ikibwa kiwera we, kandi babivuze ukuri cyane, babivuze ukuri kabisa. Nawe kanguha ubunyo kuntu uri igisore cyiza kiri gupfa ubusa, none se nawe wapfuye uhagaze sha. Wetin be this? Wetin be this? Nacyo cyapfuye gihagaze we. Ngiye ka kabuno nabaziye, ndi muri Nyabugogo ubu rero, nabaziye kabisa maze ngo ndakinaga abana bakwiga perezida, murimo babizungerera, murimo babizungerera, mwabiwerawera zungerera gusa, mwanyweye umuzunga ni agatabi, mwebwe mwadusaba nsigaye mwikinisha ku ngufu. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Gusa iki ngiki koko reka tukive, n'ubundi cyo cyararambaraye, cyarajyana. Buriyane we, barakubeshyira hajya sha, ariko Buriyane baramubeshyira, ni n'umwana mwiza, kumera cyane sha. Nk'uko mwabyumvise rero, ndacyari kakabona muri Nyabugogo, nkataha mu bihome mu byondo, kandi se muzi kandi se muzi kurayibo rero ubundi kugira ngo dukomeze kubana, ngende bohereza ubunyo kabanye. Jesus. Tuje turanaganira, tuje turanagira ubuhe ambo kakajwi yanyuze. Abakunzi ba kakajwi ndabemera nanjye, ariko nuko mbona ashobora kumuha ubunyo nyina akaja ararira tubizi ko kuguma arajombana amagambo no akaja arareka kwikora ajombana iki amagambo. Igitabo cyanjye ndagicyuye. Wetin be this? Wetin be this? Kakabuno nzagaruka. Jesus, Jesus. Sibyo, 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 mwabiwuhinini mwe, ubu ntaho muri kumwe. Ikiwerewere uri ikiwerewere wowe uri kundeba, kandira subscribe kimwe nawe ejo mbyuka ndi kuguhereza umunyu, wabisubije nyine. Ibese ugenda udakanze subscribe. Wetin be this? Wetin be this? Kanda subscribe. Jesus, Jesus. Nzakagendana, nzakagendana kabuno kanjye cyawe, nzakage ntabwo uzajendana kanya kuriya ndeba iki, nta soni ngiza, apana. Ndagiye, ni ka kabuno ka Nyabugogo gataha mu gihome mu Wetin be cyondo. this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Urambonye.